Ese kutabonye ibiraka mu magare muri Tour du Rwanda? Ukuntu twese twabibona rega, ikintu kigira igihe. Njye nta nubwo buriya nabyirukira. Nose barimo, niba barimo barasaza bandimbati, barimo gusubira bwana se, barimo barasazanye nzamuka, nijye uzabasimbura. Ni ukuri kw'Imana mu Rwanda. Umva nkubwire, ntakagira umuntu urwanyira umugisha wundi. Ariko uri mukuru. Kuba ndi mukuru ntago, ariko ntago ngana Ndimbati. Ni ukuvuga ngo harimo Ndimbati, harimo uriya Eric Senderi, abo bose ubu ni abasaza. None se kuki nyine uri umusitari ntubone ibiraka? Kojya ntago none se ubundi umusitari ni ibiki? Ese buri kantu na buri nguni se amaze gusinyira B1 yitwa ntabwo nzi sinibukiye ko yitwa. Ni ukuvuga ngo buri kantu, buri nguni, buri muntu agira Imana ye n'amahirwe ye. Wari bwagerageze kujya gusaba akazi se kuri ofisi runaka? We ntago nta muntu ujya kukaka, ibikorwa byawe nibyo byivugira. Uragenda. Oya, ni ukuvuga ntago ngaruye kubera ko nkunda, ntago ngaruye hano kubera ko nkunda, wabyumvise? Ngaruye kubera ko hari icyo mbonamo n'abandi bagira ikintu bambonamo. Nta kintu nkubonamo pe. None umufashe nka seze. Gukorera Imana. Gukorera iki? Nyuma yo gukorera Imana, ujya hariya hepfo ku rusengero kwa Gitwaza uyikorere ku mugaragaro, uri kuyikorera njyewe unabyibushye.